Mwese abaduteze amatwi turabaramukije mu izina rya Yesu Uwiteka bahire. Uyu ni wa mwanya mukurikirana ijambo ry'Imana kuri Radio King na YouTube ivugurura n'ubugorozi. Uwo muri kumwe muri amasaha ni Nzitonda Ildefonse. Insanganyamatsiko tugira ngo tuganirire hamwe iratubwira ngo akamaro ko gusenga. Mbere ya byose reka dusenge. Turagushimye Data dukunda uri mu ijuru neza n'uburinzi bwawe biduhoraho, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugusabye imbaraga y'ubuntu bwawe, tugusabye umwuka wawe kugira ngo adufashe kurwana intambara nziza muri iyi minsi ya nyuma dutsinda icyaha. Kandi turagusabye kugira ngo amahirwe waduha yo gushyikirana nawe twere kujya tuyapfusha ubusa, ahubwo utwemerere igihe cyose kugira ngo bari we dutura ibitubabaje n'ibiduhangayikishije, nawe nuturwanirira ukadutsindira tuzabiguhimbarize, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nkuko tubibabwiye, insanganyamatsiko tugira ngo tuganirire hamwe iratubwira ngo akamaro ko gusenga. Mbese koko gusenga byaba ari ingenzi? Nukuri gusenga ni ingenzi ndetse cyane. Muri insanganyamatsiko rero turi buze kurebamo ibintu bigera muri birindwi. Turi buze kwibaza mbese gusenga ni iki. Noneho muri iyo nsanganyamatsiko turi buze no kureba ibintu bisabwa kugira ngo usenga asubizwe. Muri ibyo bisabwa kugira ngo usenga asubizwe, turi buze kureba kwirinda amakosa mu gusenga. Kwirinda amakosa ashobora kubaho mu gusenga. Nanone kandi turi buze kureba muri ibyo bisabwa gusengana umwete, turebe kwizera, turebe kwihana, kwihangana, kumvira ibyo dusabwa. Muri make turi buze kurebera hamwe gukuraho inkomyi zituma usenga adasubizwa. Dukurikije iri jambo mu gitabo cyo kugana Yesu, icyigisho kitubwira ngo amahirwe yo gusenga, ku ipaji yaho ya 46 niho hatubwira ngo gusenga ni ukugururira Imana umutima nk'uko twashyikirana n'inshuti magara. Icyakora igituma dukwiriye kugenza dutyo si ukugira ngo tumenyeshe Imana uko turi, ahubwo ni ukugira ngo itubashishe kuyakira. Gusenga ntikutumanurira Imana, ahubwo kuyitugezaho. Gusenga ni ukugururira Imana umutima nk'uko twashyikirana n'inshuti magara. N'abantu bake badafite inshuti, kuko baba beza n'ababi. Abeza mu bwiza bwabo bagira inshuti zijya zibageza ku byiza, zibaha n'inama nziza. N'ababi bagira inshuti mbi zibashyigikira muri bwa bubi bwabo, cyangwa se zibageza ku nama z'ubwo bubi bwabo. Buri muntu wese muri izo nshuti haba harimo inshuti magara ikunambyeho nawe uyinambyeho. Cyakoze inshuti zo mu isi zo haba ubwo zihemutse, ariko igihe itarakaguhemukira uyibwira amarangamutima y'ibyawe. Akababaro ufite urayikabwira, ibyishimo ufite urabivuga imbere y'iyo nshuti. Kandi iyo ari inshuti magara ukaba uzi ko ibibazo byawe yabikemura, uyibwira witeze ko ugiye kubona umuti w'ikibazo, kuko ntiwarenganira aho inshuti yawe iri. Uko niko abagiye imbere y'Imana bagomba kuhajya bitwaye. Gusenga ni ukugururira Imana umutima
nk'uko twashyikirana n'inshuti magara. Hari amahirwe mwene muntu yahawe. Uyu munsi inshuti magara, indirimbo ya 42 nivuga ngo mu ijuru niho tutazatana, ariko iyo turi kumwe n'inshuti tugira ibyishimo, ariko twatandukana tukagira agahinda. Aho ndagira ngo murabyumva ko za nshuti zo ishobora kutuba kure kubera impamvu. Ubu haje n'ikoranabuhanga, ariko ku buryo ari kure muravugana mw'agatelefone undi, ariko isaha yose umushaki ushobora kutamubona. Hamwe ashobora kuba yasinziye, ibikubayeho nijoro ntabimenye. Rimwe na rimwe ashobora kugira nawe ushobora kumutabaza, nawe yahuye n'ibindi bibazo ari gukemura, umwanya ntuboneke. Ushobora kumukenera nawe yakenewe n'abandi, ubwo wowe umukeneye ntibishoboke. Ariko ku Mana ho siko biri. Ku Mana ho siko biri. Igihe cyose ubwiriye Imana, ntabwo ikubwira ngo bawitonze ndacyakurikirana abandi. Kandi nanone igihe cyose ubwiriye Imana, ibifite ibisubizo ku buryo yo itakenera kugutabara ngo ibure uko ibigenza nk'uko umuntu byamubaho. Numvise abantu bamwe bari kuvuga bati n'ifaranga ni ingenzi mu buzima bw'umuntu, kandi uko niko kuri, ariko ntabwo ngo rishobora kuba inshuti namba ku muntu, kuko hari aho ritagukura. Na ya nshuti magara hari ahantu itagukura. Muzabirebe, hariho n'abantu baba bakomeye mu isi, akagira inshuti ze zikomeye, ariko ubuzima bwamuhindutse bari kuvuga bati n'ugufungwa, nta wajyana nawe muri prison. Iyo bamugambiriye baje kumwica, nta wajyana nawe mu rupfu. Ariko Imana yo muri prison yajyanayo nawe, nk'uko yajyanye na Daniel mu rwobo rw'intare. Mu muriro yajyanayo nawe, nk'uko yajyanye na Saduraka, Meshaki na Abedenego. Mu rupfu yajyanayo nawe, nk'uko yarujyanyemo na Mose. Muri kumva ko yo iba yiteguye kukuba hafi, iba yiteguye kukuba hafi igihe cyose. Noneho biragaragara ko hari andi mahirwe twahawe atandukanye n'ari hagati yacu n'inshuti zacu. Ayo mahirwe yandi nuko za nshuti twavuze ngo wazishaka ugasanga zisinziriye, wazihamagara kuri telefone amayinite akagushiriraho mukivugana, cyangwa se mega zikagushiriraho mukivugana. Yewe wasanga hugiye ku zindi nshuti, ariko Imana yo yaduhaye uburyo bwo kuvugana nayo bidasabye amayinite, bidasabye mega, bidasabye urugendo. Mushobora no kuba mwari muri kuvugana, ishami rishinzwe itumanaho rikaba naryo hari ibyo riri gukosora, cyangwa se bishobora no gupfa. Ubwo buryo mwari muri gukoresha itumanaho rigatuma mutagera ku mugambi. Iry'Imana ryo ntabwo ryigera ripfa. Igihe cyose uyikeneye, haba ku manywa haba nijoro, ntabwo ishobora kukubwira ngo ndahuze reka mbanze ntumikira abandi, ahubwo igihe cyose ibera hose icyarimwe. Icyo ni icy'ingenzi cyari kiguye gutuma twumva dukwiriye guhora dusabana nayo, kandi dore ko ifite byose. Noneho rero muri iyi ngingo itubwira akamaro ko gusenga, turi buze kukareba, ariko tubanje kureba mbese ni ibiki bisabwa ngo dusubizwe, ni ibiki bisabwa kugira ngo dusubizwe. Icya mbere ni ukwirinda amakosa yo mu gusenga. Aya makosa abaho, abantu barayakora bagasenga, ariko Imana ntibumve kubera bakoze ayo makosa. Irya mbere ni ukuvuga usubiramwo amagambo. Haravuze hati, Matayo 6:7,
namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani bagira, bibwira yuko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Ijambo rirakomeye cyane. Mbese koko abantu burya iyo bari kuvuga amagambo bayasubiramo hato na hato, ay'Imana y'ukuri, ay'Imana rurema, ay'Imana y'igitangaza, byamaze gupfa, nta nubwo Imana iri kubumva. Ni ishyano kwibwira ko Imana urayumvisha, ariko ni ikibazo pe. None waba Imana niba ibera hose icyarimwe, ikaba idashobora no kugira ibiyihuza, ni gute wayibwira nkaho ari umuntu utumva, ari umuntu utajya wumva neza maze bakamusubiriramo kenshi? Cyangwa se wabwira umuntu ukagira ngo hari igihe arabyirengagiza ukongera ugasubiramo. Hari n'abantu bitewe n'imiterere yabo agenda yaba ari kuvugira kuri telefone, yakumva amakonegisiyo amareza atari yabaye ikibazo, batari kumwumva neza iyo abari kubwira cyangwa watari kubumva, maze ugasanga yashyize ijwi hejuru ari kuri telefone, akibwira ko ubwo atari kumva abandi ubwo nabo batari kumwumva kandi yenda ari ufite ikibazo. Ariko n'ubundi akenshi niko biba bimeze. Iyo utari kumva ikibazo cya rezo kiba kiri iwawe, hari igihe uvuga bo bakakumva wowe ntubumve. Iyo utari kubumva rero kwirirwa urasakuza bari ubwende, ahubwo ugomba gusuzuma yenda aho uhagaze se, cyangwa ugasuzuma rezo ufite uko ishobora kuba ingana, noneho akaba ari byo byakosorwa kuruta kurasakuza, kuko buvuga cyane uvugana buhoro baba bakumva. Hari abantu rero nabo bazi ko ubwo batinda kumva n'Imana bari kubwira ruko, maze bakavuga bati ubwo nje iyo bansabye ntinda kubyemera, baba bambwiye gukora ibyiza bikangora, hari igihe Imana nayo birayigora, reka nyibwire ku gitugu. Cyangwa se ubundi irindi kosa ni ukwita Imana intumva, kwita Imana igipfamatwi. Niba ugiye kuyibwira, niba uri kuganira na madamu wawe n'umushyitsi wawe na mugenzi wawe w'inshuti, rimwe na rimwe abo b'inshuti hari n'igihe muba mufitanye amabanga, nuko hasigaye mukavuga muri mu nzu ku buryo uri muri saro cyangwa mu kindi cyumba atabumva muganira. Imana yo waje kuyibwira ukayibwira n'uri mu yindi nzu ku buryo arakumva, ibyo bisobanuye ko ari Imana y'intumva. Ntabwo rero wayifashe utyo ntabwo ishobora kukwemerera ngo igusubize. Byo nabyo ntabwo bishoboka, kuko ibyo bihwanye na kwa gusubiramo amagambo hato na hato. Ikindi ashobora kuba amakosa ni ryo tubona muri Yakobo 4:3, murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi. Hari abantu asaba ngo bamwe bagakenera ngo impano z'ubu bwoko, ishobora kuba ubutunzi ngo nawe wemeze abo muri karitsiye. Nubwo yigeze ari kwisezerana ko abantu bazabusaba, ubwo arabwiye ngo bashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bizaza. Burya itsinda ririho rigenda rigiye gusaba inyungu z'iby'iyisi. Ntabwo Imana yigeze isezerana ko abantu bazasenga bagiye gusaba ibyo, ahubwo yaravuze ngo bazasenga gusa nababikeneye muri uwo mwanya, uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Nabwo ibyasabwe ni ibiryo gusa, ntabwo harimo imyambaro pe. Ni ibiryo byavuzwe, ni ibyo kurya byacu ariko by'uyu munsi. Ubwo n'umwambaro hari
wambaye ubusa wawusaba uti umpa icyo nambara. Ariko ntabwo yigeze ivuga ngo ugiye, niba yaragarukiye kugusaba ibiryo by'uwo munsi, ubwo noneho ntabwo iri kukubwira ngo igihe uri mu nzu ubura amahoro n'amahwemo ngo uri gusaba inzu y'ubu bwoko kandi yurimo itari gutura. Nta nubwo ishobora kukubwira ngo usabe iryo sengesho, ntabwo yarisubiza ngo usabe inzu ya kabiri ufite iya mbere. Ahubwo ibiba ku bantu n'ibibagwirira biba kuri bose. Amahirwe Imana yakugeneye yarayagupangiye, kuko n'imisatsi yo ku mitwe irabazwe. Ubwo ibi byo yapanze kuguha ntacyo wabihinduraho, izabiguha atari uko ibanje kubisaba kuko yamaze kubyandika. Ahubwo icyo yakubwiye ugomba gusaba nicyo turi buze kureba. Ariko abantu bashobora gusenga, waba ugiye gusenga Imana ntiyumve kubera ibyo iri gusaba bitari muri gahunda y'ibyo yasezeranye gutanga. Niryo somo dusomye muri Yakobo 4:3, murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu ribi. Hariho ibindi bintu ndibuze kuvugaho abantu bajya bakora bagiye gusenga bakabyifashisha ariko Imana itarabishyizeho. Kimwe muri ibyo nacyo ni ukwimura Imana ngo ibone uko ikumva mu gihe uyisenga. Ni ukwimura Imana. Ubundi uko bizwi Imana ibera hose icyarimwe. Iyo uvuze rero ngo Imana izakumva uri mu butayu, ubwo ni nk'uko wafata ikigirwamana ukajya kugiterekayo kugira ngo nyine uzagisenge ari uko kiri kukumvira aho mu butayu. Nanone ni igihe umuntu avuga ngo izanyumva ari uko iri mu buvumo. Ubwo hariho Imana iba mu buvumo ikanyarira n'ahandi, idashobora kubera hose icyarimwe. Yesu wari kuvuga ibyo gusenga yaravuze ngo woho nujya gusenga winjire mu cyumba cyawe ubanze ukinga urugi. Niba yaravuze ngo ubanze winjire mu cyumba cyawe ubanze ukinga urugi, iyo Mana itarumva uri mu cyumba hiherereye, nuko se ureba hiherereye azakugororera. Iyo Mana itakumva kubera uri mu cyumba, ahubwo ikazumva wagiye mu buvumo, ikazumva uri mu butayu, ikazumva uri mu isumo ry'umugezi, ikazumva uri mu ishyamba mu mpinga y'agasozi. Iyo yaba ari Bali, ntabwo yaba ari ya Mana yo mu ijuru pe. Byo ntabwo byavamo. Ntabwo kubanza kuyiterura ukayijyana ahantu ngo uzabone ikumve, iyo ntabwo yaba ari Imana. Iyo nayo ni inkomyi ituma uba uri guta igihe. Niyo mpamvu abenshi mu mugabane munini wabaje iyo ngiyo Satani araza akabiyereka bakagira ngo ni Imana yabiyeretse, kuko Imana yo ntabwo yajyana mu butayu ngo abe ariyo. Kuko iyo dusomye hariho baravuga bati na Yesu yagiyeyo. Oya da. Ahubwo nimuza gusoma neza muri Matayo muzasoma ngo nuko umwuka ajyana Yesu mu butayu. Ni umwuka wamujyanyeyo, ntabwo yavuze ngo Imana ntabwo iramwumva ngo reka bari yajya gusengera, ahubwo umwuka niwe wamujyanyeyo. Nawe uzavuga uti niwe unjyanyeyo. Oya pe. Nibyo byo ni wowe uba wabipanze, umwuka yamujyanyeyo mu buryo butunguranye. Ikindi ubwo ni ukuvuga ngo ikindi ni ukwihangira gukiranuka kugira ngo Imana ikunde ikumve kandi itaragutegetse. Urugero ni ukuvuga ngo nihaye intego ngo kugira ngo Imana izanyumve ngo nziyiriza ubusa ngo icyumweru ngo iminsi 6 ngo iminsi 4 ngo iminsi 5. Oya, ntabwo Imana yumva kubera wabanje kwihotora. Oya pe. Ahubwo iravuze ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa. Iryo somo ndarisoma muri Luka igice cyaho ne cya 11 haravuga ya magambo Yesu yatanze atwereka ko
nta bintu yabanje gushyiraho byitonderwa ngo Imana izatwumve. Turi buze kubisoma aha ni Luka 11 haravuze hati, arababwira ati ninde muri mufite inshuti wayisanga mu gicuku, n'umurongo wa 5 ugakomeza, wayisanga mu gicuku akayibwira ati inshuti yanjye nzimanira imitsima 3 kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo, none nkaba ntafite icyo nyizimanira. Uwo munsi akamusubiza ati windushya namaze kugarira ndaryamye n'abana banjye nabo nuko sinshoboye kubyuka ngo nyiguye. Ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kwimuhera kwa inshuti yari kuko amutitirije biramubyutsa amuha ibyo ashaka byose. Nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, nukomanga akingurirwa. Yesu rero aravuga ngo wowe nujya gusenga ubanze winjire mu cyumba cyawe ukinge usenge so mwiherereye. Ikindi, hari abantu bajya bakora ingendo ndende ngo nibwo Imana izabumva, ngo bazikoze n'amaguru. Oya pe, oya rwose, oya pe, oya. Ahubwo hariho ibyo yavuze turi buze kubireba, hariho ibyo yavuze bizatuma wumvirwa, nibyo ugomba kwitondera, ariko ntabwo ari ibyo wowe uzapanga ngo ikumve, ahubwo nibyo yapanze. Ikibazo ubwo kiri buze kwibazwa, hakoreshejwe Bibiliya, ni hehe Imana yavuze ngo izumva ari uko wagiye mu butayu? Ni hehe yavuze ko izumva uri mu buvumo? Ni hehe yategetse ko uzazamuka impinga y'umusozi byanga bikunda ko hataraho itazumva? Ni hehe yavuze ko uzabanza kureka kurya no kunywa ngo ibone kumve? Ahantu yabivuze ni hamwe, ni igihe dayimoni yateye niho yavuze ngo bene uwo ntakurwamo n'ikindi keretse kwiyiriza ubusa no gusenga. Ntabwo havuzwe iminsi. Ni hehe yaba yaravuze ko ari ngombwa ngo uzabanze ukora ingendo ndende zikubiza ibyuya cyangwa se zigutera kugwa gacuho? Noneho reka turebe rero ahubwo ibyo turi gusabwa byavuzwe n'Imana. Muri ibyo, iriya yo yarukwirinda amakosa aboneka mu gusenga, ubwo icyo ni kimwe, ni ukuyirinda mbere yo kujya gusenga ugiye imbere y'Imana. Ibyo yasabye rero, ubwo ibyo yasabye harimo kwirinda amakosa mu gusenga. Icya kabiri ni ugusengana umwete. Icya kabiri ni ugusengana umwete. Luka 18 umurongo wa 1, Yesu yarabitegetse. 18 umurongo wa 1 Luka haranditse hati, fatanye kuhareba, abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Muri uwo mugani yabahaye mu rugero rw'umucamanza n'umupfakazi wamutitirije, uburyo yahoraga iminsi yose igihe amusubirijeyo, tuzagaruka iki gihe akongera akabona yamubonye, arangije aravuga ati ntabwo nubaha Imana kandi n'abantu ntabwo mbitayeho, ariko kuko anduhije ndamurengera. Ese aravuga ati mbese ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Nubwo bibaye bityo, Imana ntizarengera intore zaho zitakira ku manywa na nijoro, mbese yazirangarana? Ndababwira ukuri yuko izazirengera vuba. Noneho gusengana umwete, turasoma aya magambo aboneka mu gitabo cyo kugana Yesu ku ipaje ya 48. Aya magambo aboneka ku ipaje ya 48 aravuga ati ikindi cyangombwa cyatuma amasengesho yacu yumvirwa ni ugusenga tudahwema
dushaka uko kwizera kwacu n'ubukristo bikura, nidushaka ko kwizera kwacu n'ubukristo bikura bigashyika, tuba dukwiriye kujya dusenga iteka. Gusengana umwete, gusenga iteka, nta kurambirwa. Hano hati dukwiriye gukomeza gusenga, mukomeze mubere maso gusenga mushima. Abakolosayi 4:2. Petero nawe yihanangiriza bizeye kudashayisha kugira ngo babone umwete wo gusenga. Paulo nawe atugira inama ati ibyo musaba byose bimenwe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima. Abafilipi 4:6. Na Yuda yaravuze ati ariko mwebweho bakundwa musengere mu mwuka wera, mwirindire mu rukundo rw'Imana. Gusenga ubudahwema ni ukwiyunga n'Imana kugira ngo ubugingo bwawe butembere mu bwacu ubugingo, maze kubonera no kwera bidudubize mu bugingo bwacu, bisubire gutembera ku Mana bimeze nk'ituro rishimwa. Gusengana umwete rero birakenewe, ngo kuko kwari ukubigisha uko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Yewe na Yesu turabizirikana igihe yari Getsemani, mbere yuko abona imbaraga ntabwo yigeze atuza iryo sengesho, yaragiye ararisenga. Ibi birasobanuye ngo icyo usaba Imana niba kiri mu byo wasezeranye, ntukarambirwe kugisaba. Mu gitondo uzagisabe, ku manywa ugisabe, nimugoroba ugisabe, nijoro ukangutse ugisabe. Kuko nkuko tubibona hari uburyo bwinshi bwo gusenga kandi bwose bukaba bwemewe. Ikindi cya gatatu ni ukwizera. Kwizera Abaheburayo igice cyaho cya 11 umurongo wa mbere haravuga hati kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Umurongo wa 6 akavuga hati ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Niho burya igihe tugiye imbere y'Imana tugomba kuba twizeye kwiriho kandi ko iratwitura kuduha nk'uko yasezeranye ko dusaba. Nta biguzi tubanje gushyiraho, ahubwo kuko idukunda cyane ko yatanze n'umwana wayo. Iyatanze umwana wayo niko Abaroma 8 hatubwira, itimanye umwana wayo izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Ntabwo tugomba kubanza gusakuza ngo yumve rwose, yiteguye kutwumva n'igihe. Mbese Imana izi. Mbere yuko tuvuga aya magambo reka nyasome, nabyo byadufasha kwizera. Ubwo ni cya gice cya Matayo 6 haravuze ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri ko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Nayo ni inkomyi de, ni inkomyi ikomeye cyane abantu bumva batapfukamira Imana. Icyo nacyo ni ikindi, n'abantu basengera kwiyerekana. Weho nusenga uje winjira mu nzu banza ukinga urugi, uhere kusenge so mu ijuru umwiherereye, nuko surebe ibyiherereye azakugororera. Namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nkuko abapagani bagira, bibwira uko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Nuko ntimugase nabo, kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba. Jambo niryo nashakaga. Yes, data wo mu ijuru azi ibyo ushaka mbere yuko usaba. Ahubwo icyo ashaka nuko ubisaba kugira ngo koko abone ko ubihaye agaciro. Naho mbere niko Umunyezaburi avuga, Zaburi 139, kuko ijambo ritarava ku rurimi ubu maze kurimenya rwose Uwiteka.
aya magambo ari mu kugana Yesu ku ipaji ya 48 aravuga ati iyo tugiye gusaba Imana oya ni ku ipaje yaho ya yego ni 48 nitugundira ibitekerezo byo gushidikanya n'ubwoba tukagerageza no gusobanura ikituyobera cyose no kumenya impamvu y'amagorwa yose atugeraho kugira ngo tubone kwizera hanyuma tuzasanga yuko bituyobera bizarushaho kugwira cyane tugahora ku nkeke y'umutima iteka. Ijambo ryumvikane neza, ntabwo tugomba kuba dufite ibitekerezo, ntabwo tugomba gusanga Imana dufite ibitekerezo byo gushidikanya n'ubwoba cyangwa tugiye gusobanura buri kintu cyose kitubaho. Hari umuntu ugira cya akavuga ati buri ubwo nahombye nuko byagenze, ubwo napfushije ariko buri byaba byatewe n'iki, ubwo narwaye buri byaba byatewe n'iki, ubwo nashonje buri byaba byatewe n'iki, ubwo nakennye. Maze umuntu agahagarika umutima ari kwibaza ngo byanga bikunda bona insinzi. Ariyo mpamvu abantu bamwe baje mu bapfumu bagezweho, cyo ni ikibazo tuzagarukaho ikindi gihe. Ngo agiye kubaza impamvu ngo yarwaye, ngo agiye kubaza impamvu ngo yakennye, ubwo afite inyatsi. Gusobanura ikintu cyose kikubaho ngo nyuma uzabone kwizera, ibikuyobera bizarushaho kuba byinshi. Ariko nidusanga Imana tumaze kumenya ko ubwacu tudafite shinge na rugero, tugahera ko tukayibwira ibyo dukenye twicishije bugufi twizera, iyo Mana ifite ubwenge butagerwa ibona byose, igatwarisha amasi yose ijambo ryayo uko ishatse, izumvira gutaka kwacu rwose, ituma umucyo uvira mu mitima yacu. Gusenga kukuri niko kuduhuza n'umutima wisumba byose, nubwo tutiyumvamo ntitumenye uko ntitumenye uwo mwanya k'umucunguzi wacu aduhengekeye umusaya afite imbabazi n'urukundo. Nyamara niko biri koko, ntidushobora kumva uko dukorakora, nyamara rero ukuboko kwe akuturambikanaho urukundo n'impuhwe. Turasabwa kwizera ko Imana turi hafi. Icya kane ni ukwihana cyangwa se kwitandukanya n'icyaha. Aho haravuga ngo, turasoma aya magambo nanone aboneka mu kugana Yesu ku ipaji ya 47 aranditse ngo, nitwemera kugundira ibibi mu mitima yacu tukomatana n'icyaha twiyiziho cyose, Uwiteka ntabwo azatwumvira. Nyamara gusenga k'umunyabyaha wizinutswe kandi wicujije azakwemera iteka. Ibifutamye byose iyo bifututse tubasha kwizera yuko Imana yumvira amasengesho yacu. Ineza yacu ntabwo iduhakirwa ku Mana, ahubwo ineza ya Yesu nidukirisha n'amaraso y'akabari yatuboneza. Ariko hariho umurimo dukwiye gukora mu mitima yacu kugira ngo twemerwe. Noneho nitwemera kugundira ibi mu mitima yacu tukomatana n'icyaha twiyiziho cyose, Uwiteka ntabwo azatwumvira. Nyamara gusenga k'umunyabyaha wizinutswe kandi wicujije azakwemera iteka. Niko Yohana avuga mu rwambere rwa Yohana, imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere yayo. Ubwo rero ni ngombwa ngo tujye imbere y'Imana icyaha cyose twiteguye kukihana no kugisabira imbabazi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo muryo tuzavuga hazaba mirivuga ngo uduharire imyenda yacu. Cyakoze uduharire imyenda yacu nkuko natwe twahariye abari mu imyenda yacu. Ubwo dusabwa kugira umutima wo kubabarira, aho batubwiye mu kugana Yesu 48 ngo iyo tugiye gusaba Imana imbabazi n'umugisha, tuba dukwiriye kugira umwuka wo kubabarirana no gukundana ubwacu. Mbese nawe twabasha dute gusaba dutya tuti tubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe twababariye ababitugiriye, kandi dufite umutima unangiwe utuma twanga kubabarira bagenzi bacu. Nidushaka ko amasengesho yacu yumvirwa, tuba dukwiriye kubanza kubabarira abandi mu buryo twifuza kubabarirwa n'Imana ubwacu. Nayo ni ingingo, burya umutima winangiye utababarira ni ngombwa ngo nawo
abantu dutandukane nawo. Ikindi mu gusenga dusabwa ni ukwihangana. Iyo ni ingingo ya 5. Aha ngaho haratubwira ngo kwihangana, uko hari ijambo Yesu yavuze muri Luka 18 umurongo uheruka, ni ukwihangana abantu bagakomeza kunamba ku Mana bizeye ko ibabera igisubizo. Umurongo wa 8, ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi. Ni ikibazo Yesu yaje kwibaza. Bigaragara ko abantu bamwe bazajya basenga ariko barangiza bagacogora. Yesu aravuga ati umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Kwihangana rero birakenewe, ntucogore ugakomeza kwizera. Cyakoze ntabwo kuba Imana itaguhaye umunsi ntibisobanuye ko yakuvuye imbere. Ukomeza usabe izaguhejo cyange ejo bundi. Yo musaba byose muhendahenda mwizere ko mubihawe kandi muzabihabwa. Ubwo birashoboka ko ari umunsi cyangwa ejo. Usabwa kwihangana rero kugeza imperuka, niko byanditswe muri Mateyo 20, n'akanuhangana kagize imperuka ni uzakizwa. Hano mu kugana Yesu ku ipaji ya 47 yaravuze ngo ariko kwibwira yuko amasengesho yacu yose azasubizwa uko dushaka, ibyo ni ukwishuka no kwigerezaho. Imana ni nyabwenge ntiyoba kandi Imana ni nyabwenge ntiyoba kandi neza yayo nyinshi ituma itagira icyiza yima bagenda batunganye rwose. Nuko rero ntugatinye kuyiringira, nubwo gusenga kwawe kutasubizwa umwanya, uje wiringira isezerano ryayo rikomeye ngo musabe muzahabwa. Hariho abantu batihangana bakazacogora akavuga ati gihe nasengeye ingeso ndi kwisabira hashize imyaka myinshi. Hoyada uzasome byiringiro mu gitabo cy'umugenzi mu kigisho kivuga ngo ubuhamya bwa byiringiro ngo yarabajwe ngo mbese ntabwo wagombye kurambirwa gusenga n'igihe yasabaga ngo Imana imuhishurire umwana wayo. Aravuga toyada numvaga nubwo napfa nzapfira imbere y'intebe y'imbabazi. Nushaka uzapfa ugisaba icyo ngicyo kitarakanesheka, Imana izatsindishiriza iryo sengesho ryawe ikugirira ubuntu. Tugomba kugira ibyiringiro bishyitse mu Mana. Aya magambo araboneka mu gitabo cy'imigani ya Kristo ku ipaje ya 64 na 65. Haravuze hati tugomba kugira ibyiringiro bishyitse mu Mana, kenshi itinda kudusubiza igira ngo igerageze kwizera kwacu cyangwa kureba ko icyo dusabye tugikeneye koko. Igihe tumaze kuyisaba nk'uko ijambo ryayo rivuga, tugomba kwizera isezerano ryayo tugategereza icyo twasabye twizeye. Imana iduha amabwiriza yo guhora tuyisaba. Usaba agomba kwihangana ntadohoke, kuko igihe kigeze ahabwa ibyo yasabye. Kwa dufite ikibazo gikomeye bene muntu, turi abanyantege nke. Ngo mu kugana Yesu niho hatubwira muri kiriya cyigisho kivuga ngo amahirwe yo gusenga, turi abanyantege nke cyane pe. Muri kiriya cyigisho kivuga ngo amahirwe yo gusenga bavuzemo iri jambo, amahirwe yo gusenga bavuzemo iri jambo ni icyigisho cya 11. Baravuze ngo yego, bavuzemo iri jambo ngo abantu batagira shinge na rugero b'abakene b'abatindi bakunda gushukwa iyo banze gusenga. Uragira ngo abamarika babatekereza bate kandi Imana irangamiye kuba ikiruta icyo babasha gusaba ndetse no gutekereza. Abamarika bo bakunda kuramya Imana, ni ijambo rikomeye.
abamarayika bo bakunda kuramya Imana bifuza kuyiba bugufi iteka, nicyo gituma bishimira gushyikirana nayo bikabarutira byose. Nyamara abatuye mu isi ari bo cyane cyane bakwiriye imfashanyo itangwa n'Imana yonyine, basa nkaho banyuzwe no kubaho bigomwe umucyo w'umwuka wayo n'ihirwe ryo gusabana nayo. Ahubwo hari ingorane rero yo kumva abantu barambirwa kubana n'Imana mu gihe abamarayika bo nta kibazo bafite, bumva bakeneye guhorana n'Imana. Ni ngombwa rero ngo tujye dusenga iteka ku manywa na nijoro, igitondo n'ikigoroba. Hano hati ariko bamwe bafite kwizera gupfuye, iyo niyo mpamvu batabona iby'imbaraga z'Imana zikora. Baragambirira ndetse bagakora, ariko bagasenga rimwe na rimwe kandi ntibizere Imana bihagije. Bibwira ko bafite kwizera, ariko kwizera kwabona ubushyuhe bw'igihe gito gusa. Ntibihanganira gutegereza igisubizo kivuye ku Uwiteka. Uko dusaba tutadohoka kandi twizeye, niko turushaho kugirana ubumwe na Kristo. Uruhare rwacu ni ugusenga no kwizera. Ba maso kandi ufatanye n'Imana yumva amasengesho. Uzirikane ko Imana ariyo dukorera. Uganire kandi ukore ibihuje n'amasengesho yawe. Ingorane nizikugeraho zose, uzereke Imana. Kubwira abandi ingorane zacu birushaho kuduca intege, bityo tukaba tudakoreye imitwaro yacu yo kwizera, tubakoreye imitwaro yacu yo kwizera guke kandi badashobora kuyidutura. Ubwo ibi bisobanuye ngo iki? Nta muntu wemere kujya kuganyira abantu atabwiye Imana. Uje urabwira Imana, uje urabwira Imana. Ahubwo abantu basaba inama, ariko were kubaganyira kuko niyo yonyine ishobora kugutura imitwaro. Ingingo iheruka iratubwira kumvira iby'Imana idusaba. Kugira ngo gusenga kwacu kumvirwe, tugomba kuba twumviye iby'Imana idusaba. Ariko se koko uko niko kuri? None se koko amagambo aboneka muri Yohana 14:15 aravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data nawe abahe. Ubwo ntibiri kumvikana, ni ijambo ryumvikana. Kugira ngo amasezerano y'Imana sohore, burya hariho ibintu umuntu agomba kubanza kuzuza. Aya magambo yo turasoma muri iki gitabo cy'imigani ya Kristo ku ipaji ya 63 haranditse hati: abatakambira Imana bayitura ibibababaje bayisaba gusoza amasezerano yayo, ariko bagakomeza kwangirira gukora ibyo ishaka, baba bayituka. Ubwo ntihabaye ikibazo niba koko abantu barwanya iby'Imana yavuze, nubwo haba muri gato. Burya amasengesho yawe yose aba ari zero. Uje urabanza urebe iby'Imana yavuze. Usoma amategeko 10 urebe ko nta na rimwe wica. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Urebe imibanire yawe n'abandi niba utababangamiye, kuko uramutse uri ikibazo ivuga ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda, ufite ikibazo, ntabwo yakumva. Ariko hari n'abantu bajya gusengera kugira ngo bemeze abandi babarute. Mbese cyangwa ukajya gusenga kugira ngo wowe mbese Imana kwamamaze, abandi bakajya gusenga kugira ngo izabasumbisha abandi babone ko basenze koko yenda mu by'ubuzima n'ahandi. Oya, Imana iravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Niba ugiye gusengana umutima mubi, igitambo cyawe ni kizira. Hano hati ntibakora ibintu byerekana ko bizeye Kristo. Benshi bisibira amayira bigatuma batemerwa na Data wa twese. Tugomba kugenzura ibikorwa byatuma twegera Imana tuyizeye. Niba tutayumvira, tuzamera nk'umuntu ushaka kuvunjisha sheki kandi atabanje kuzuzaho ibisabwa byose byatuma ahabwa amafaranga. Isezerano niringo, nimuguma muri amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Noneho burya utumviye Imana uburi kuruhira ubusa.
musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Na Yohana yongera guhamya ibyo ati, uvuga ko amuzi ntitondera amategeko ye numubeshya, ukuri ntikuri muri we. Rwa mbere rwa Yohana 2:4. Rimwe mu mategeko Kristo yaherukiyeho niri ngo mukundane nk'uko nabakunze. Mbese dukurikiza iryo tegeko? Niba ariho uburyo bwose twakomerekeje bagenzi bacu, ni inshingano yacu kwiyunga nabo, kuza imbere y'Imana dutunganye kugira ngo tubone uko tuyisaba imigisha. Ni ikintu cy'ingenzi. Ndetse aho barakomeje berekana n'ibindi byinshi, baravuga ngo mbese tujya dukiranukira n'Imana ibyidusaba igihe cyacu, ubutunzi bwacu, kugirira abandi neza, turabyuzuza? Niba tutabyuzuza, ubwo dufite ikibazo. Ijambo mperukiraho ndarisoma mu gitabo Guhamagarwa kwacu gukomeye 129. Guhamagarwa kwacu gukomeye 129 ni ijambo ritwereka uburyo nanone dukwiriye kuza imbere y'Imana tuyisenga kugira ngo duhabwe. Baravuze ngo Yakobo 2:4 niho handitse ngo ntimuhabwa kuko mudasaba. Ntacyo twabasha gukora tudafite ubuntu bwa Kristo. Iyaba twahanganaga n'ibishuko bikomeye bya Satani kandi tugahunga imitego ye, tuba twarabonye ubufasha buva mu ijuru. Mu mwijima w'icuraburindi twakabonye umucyo ukomoka ku Mana ngo uduhishurire imitego n'ubucakura bw'ibinyoma. Bitaba ibyo tugafatwa n'imitego. Tugomba kubyaza umusaruro amahirwe yo gusenga, haba ari mu rwiherero cyangwa ku gicaniro cy'umuryango. Benshi bakeneye kwiga uburyo bwo gusenga. Iyo tubwiye Imana amakene yacu twicishije bugufi, Umwuka ubwe nawe aradusengera. Nk'uko uburemere bw'amakene yacu ubudutera gusesa ibiri mu mitima yacu imbere y'ijisho rirondora byose ry'ushobora byose, amasengesho yacu amaramaje kandi asenganwa umwete yahuranya inyegamo. Kwizera kwacu kukishyuza amasezerano y'Imana maze tugahabwa ubufasha. Gusenga ni inshingano kandi ni amahirwe. Tugomba kubona ubufasha butangwa n'Imana gusa, kandi ntabwo ubwo bufasha twabuhabwa tudasabye. Nitwiyumvamo ko turi abakiranutsi badakeneye ubufasha ku Mana, ntabwo tuzigera duhabwa ubufasha igihe tuzaba tubukeneye cyane. Niba turi banzigira kandi tukumva twihagije ku buryo nta mpamvu yo gusengana umwete buri munsi dusaba ubufasha buva ku gukiranuka k'umucunguzi wabambwa akazuka, tuzahinduka umuhigo w'ibishuko bya Satani. Amasengesho asengana umwete kandi avuye ku mutima azatuzanira imbaraga n'ubuntu bwo gutsinda ubutware bw'umwijima. Imana ishaka kuduha umugisha, yifuza cyane guha Umwuka Wera abamumusabye kuruta uko ababyeyi bifuza guha impano nziza abana babo. Ariko benshi ntibiyumvamo ubukene bwabo, ntabwo basobanukirwa ko ntacyo bashobora gukora badafashijwe na Yesu. Neretswe abamarayika b'Imana bose biteguye gutanga ubuntu n'imbaraga ku bantu biyumvamo ko bakeneye imbaraga mvajuru, ariko izo ntumwa mvajuru ntabwo zitanga imigisha itasabwe. Bategereje kumva amajwi y'imitima isonzeye kandi inyotewe imigisha y'Imana. Kenshi bagiye bategerereza ubusa. Abantu basengaga byanikize, amasengesho atarimo guhendahenda Imana ko imitima yicishije bugufi kandi imenetse. Abashaka kwakira imigisha y'Imana nibo bagomba gutegura inzira, batura ibyaha kandi bakicisha bugufi imbere y'Imana, bakagira kwihana nyakuri kandi bakizera ibyakozwe n'amaraso ya Kristo. Biragaragara ko gusenga gukenewe rero, kuko ngo hari abamarayika baba bazanye imigisha ariko bagategereza abayisonzeye bagaheba, cyangwa se ngo abandi bagiye basenga byanikize. Uko no gusenga rimwe na rimwe cyangwa se byo kurangiza umuhango. Reka rero
tumenye ko mu gusenga harimo amahirwe kuko ari ugushyikirana n'Imana, ni uburenganzira yaduhaye, ariko tubanze dukureho inkomyi kugira ngo ayo mahirwe abone kuba ayacu. Reka Imana ibiduhere mu izina rya Yesu. Mwakoze kudukurikirana kandi Imana ibaha umugisha. Reka rero mbere yuko dusoza nanone tubanze dusenge. Turagushimye Data dukunda uri mu ijuru, waduhagarikiye, ijambo ryawe ritwereka amahirwe yo gusenga. Hari inkomyi tugomba kubanza gukuraho kugira ngo twumvirwe. Yo neza watugira ukaduha ayo mahirwe, turagusabye kugira ngo uduhe kuyigushimira, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Kandi turagusabye cyane kugira ngo uduhe gusenga bihuje nuko wavuze kugira ngo tubone kumvirwa, kandi uturinde kugira itendwe n'ubunebwe muri uku gusenga, ahubwo uzaduhe kugira amaherezo meza. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.